ibanga twakoresheje irya mbere nuko ekipe yacu twayibonye imikino igitangira tugisoza mu karere tubona ko dufite ikipe nziza cyane bidutera ishyaka ryo kuyishyigikira mu mpande zose mu bijyanye na entraînement mu bijyanye n'imibereho isanzwe y'abakinnyi twongera uburyo bwo kuyikurikirana cyane tubagenera imyitozo myinshi cyane ihagije ikipe tuyiba hafi uko bishoboka kuko twabonye ko yatangaga icyizere kandi mwabonye ko babitweretse bakinnye neza cyane batweretse umukino ubona rwose uri ku rwego rwo hejuru nyakubame arabavuga bati umurenge wa Rubengera uri muri Karongi itagira ikibuga cy'umupira kimenyerewe kifashishwa mu bikesha iki kuba mugeze none kuri finali mukanatwara icyo gikombe icya mbere nabanza kubabwira nuko ikibuga already twamaze kukibona wenda ntago muhaheruka ariko tumaze gutunganya ikibuga cya mbonwa ni ikibuga kinini cyane tumaze gutunganya rwose neza ni ikibuga cy'umupira cyujuje standard abaturage bacu abarubengera n'abandi bose baratangira kujya bakiniraho nyuma turateganya ko nitumara kwisuganya tumaze no kubireba neza twakomereza tukareba niba igitekerezo cya stade dufite niba cyakomereza aho ngaho ikibuga cyo twamaze kukibona already kirahari nagira ngo mufite ikibuga nk'uko bamaze kubivuga ariko hari n'ahantu hahoze ekipe ikomeye gusa mufite gahunda yo kubaka ekipe noneho tukabona akarere ka Karongi kongera kuzamo Rayon Sports aperi n'izindi zose yego hari ekipe yasusutsaga abanyakarongi ukanatanga n'igishimo cyane turimo turabitekereza kuko iyi mikino yarushijeho kutwereka ko rwose bishoboka haba ari twebwe ku ruhare rwacu rw'akarere ndetse n'abafatanyabikorwa turi kumwe twabonye ko nitujya hamwe tukabitekereza rwose mu buryo ubona burambye twabonye ko bishoboka tugiye kugenda twicare twiyegeranye tubipange neza kuko murabizi ikipe ntago ari yo guhubukira ikeneye rwose imyiteguro kugira ngo azabe ari ikipe iriho ariko irambye atari yayindi ijyaho uyu munsi ejo ikaba yarangiye ikeneye gushyigikirwa mu mpande zose ariko navuga ko byaduhaye ishusho ko bishoboka ko twabishobora nk'akarere dufatanyije n'abafatanyabikorwa bose turi kumwe mu karere kuko ikipe igeze hano atari akarere gusa ahubwo twafatanyije n'abafatanyabikorwa b'ingeri zose dufite mu karere n'abaturage mwabibonye ko abaturage baradushyigikiye cyane rwose birashoboka natwe bituruka umutima cyane eya kuri icyo gice hari ikipe bita Ice Karongi yaje mu cyiciro cya gatatu yego byavuzwe yuko ngo yari yashinzwe n'abantu ku giti cyabo yego ubuyobozi ntimwashyigikira ikipe birangiye itabashije no gukomeza imikino yakinaga icyo ngicyo cyo mwakinaga nibyo yari yaje ahubwo nanavuga ko dufite inshingano yo kureba ko twayiheraho kuko urumva harimo ubushake bw'abantu ku giti cyabo bakinisha abanyakarongi muri iyo mpumbero rero dufite turareba ukuntu tuza kuyiheraho dushyiremo n'abakinnyi beza twabonye batarabo muri ekipe ya Rubengera gusa kuko imirenge yose igiye irimo abakinnyi beza turebe ukuntu twakubaka ikipe y'akarere kacu natwe tugaseruka tukagira ikipe muri divisiyo nk'utundi turere mu gihugu hanyuma nyakubameho ku giti cyanyu twabonye mwishima cyane nkaba mufite background kuri siporo by'umwihariko nabonye musa naho n'izo proje za siporo biragaragara ko mufite proje sportive imbere mwebwe ku giti cyanyu mwaba mwarakoze siporo haba mu mashuri yisumbuye ya kaminuza n'andi waba uri umusportive mu busanzwe yego kera nkiri mu ishuri aho mbiherukira narakinaga ariko ntabwo nakinaga football nakinaga basket ariko n'ubusanzwe siporo ndayikunda imikino ndayikunda urubyiruko ndarukunda cyane ku buryo iyo twishimye mba numva ngomba kubafasha rwose tukishimana cyane niyo mpamvu muba mubona ubwuzu ibyishimo biba byarenze umuntu agahimbaza muziki kameze gute ku bakinnyi kameze neza cyane ni ibanga ryacu ntabwo naribabwira ariko kuva twatangira nta kibazo na kimwe tugeze tugirana n'abakinnyi twakoze uko dushoboye kose nk'ubuyobozi n'abafatanyabikorwa bacu ibyo twabemereye byose tugenda tubibahera ku gihe kandi n'ubu ngubu niko biza kugenda ubu noneho murabyumva ko hariho n'akarusho nyine
kubera ko twatwaye igikombe.